Angira bizu ufite nimero yanjye umbabarire uyimumpere uyimumpere byibuze basi nubo nahandi acururuka nacururuka uzayimuhereza umbwiye ati arinora gushaka muhamagare ari ndamushaka kuvuga ngo ntago ushaka kwiyumvisha kuko nekereza ko we yamfasha kuko niba mfite nimero za wa muntu washimutiye umwana yabonetse ubigira ute ndaje nkwe kucyo ndibukoreye uwo mutwe barawuvunagura menye ko amafaranga yanjye agiye ariko ngusize uri ndembe umva tubese mva nkubwire we rindira amafaranga yawe nge nenya guhagara kugeza gahoro gahoro nyene nagwe gahoro gahoro ariko nge narumiwe umva tubese nge n'impamvu wahatirije ndamujyanye mwana ndamujyanye no wanje hari ikintu bizi mwana wanje ndamujyanye ropa izina ry'Imana Peter ndamwica nushaka umwice ariko mwana wanje nize gute ndamujyanye my son Tesugiye. Ni njye hano ruguru. Ruguru gana ye? Hano kuri boutique. Eh. Ubu se kuzo tutarwihamira. Ha, vuye kuyagura nanita nyine. Anita agiye kuyagiye kureba John duhurira mu nzira ndamuherekeza nyine ariko nakumageze. Bigenze ute? Ariga kuva wambwira bira bintu byuko wagiye yo. Ntanje nagombaga kushaka uburyo byose ngire njya kureba nita nita rero namugiye byibuze afate nimero yanjye ayenuza aye Robert mete ukawuze ko ari wimwe cyasimbizi kabisa kuko byabandi tabyanakanye anyway no ubura cyagengerayo naragiye mageze nsanga anita ngo hari umukobwa uri iwe what ngo asinzi Robert yateye umukobwa inda none murumuna wo mukobwa niwe wikifayiwe Robert ati Rubati yatye imukobwa ndanje anita ajya mbira ngo mfite ibibazo mu rugo ngo iki niki ari ku byo bibazo. Ye bibazo byabo ndabizi man. Araza kambira. Rubati akambira muri make. Tsango umukobwa arahicwe rero. Yaratekanye ngo ngo azavaho gaho ngo ari kwajyanye Rubati ngo age kureba mukuru we. Nyagasani. Tambwa ko se ibyo bintu bibaho biracyaho. Rubati ko nzi ko ari umugabo uri serious. Amukobwa kuza mu rugo Tracy umva ko umva kamutse kwa Tracy bini byabo ubwo ni ushaka kunyirukana uzabazane sibyo kucyo nakoze rera hagenda mbuga ati gute inzere zizi wabo ndamufasha dusohora inzere twese guko ibyo nyibyo ari wabiciye ku Rwanda tari wabimbwi ntumbaze ko byanshitse ndamufasha akakobwa turatura kagana gute se fa natero nkugunya hanze rero urumva icyo ko hanita ni birebire bikavaka bana antafite ibibazo yakoze mbashije kubumirwa Robert nzi Robert ngo mugabo wanjye kakubwira umva ko bavuka ndakurahiye hago umuntu hano kwa Tracy hago umuntu oya madame nakuze nakuze Tracy sinshobora kabisa cyakoze reka mbwize ukuri mfite gahunda yo gutandukana nawe bimwe binjyanyabyo cyo nabaza uzakoresha iyo nzira naho ubundi ibyo kwanita nje byaracanze ikindi hari ikintu ari kumva sindi kumva impamvu ariko turinda gukora n'abandi. Iyo mpamvu nicyo kiri ku ncanga ubushize arambwiye ikintu wahuye na John ntabwo akakwima nimero. Urumva ko nanita nyimubwira ibyuko njye kureba Robert nshaka nimero za Robert nibwo yese azanamo ibibazo bye. Asa nkaho ahunga ikibazo. Koko bari kwibagirwa. Ariko namukanye nabwo ndamubwiye ukumva arabyemeye ukumva na ntagabishaka ku bintu byo kugutanga nimero zanjye nge sinzi pe nabwo ntagabinyemereye byo kubinyemerera nubwo atize ndamwe atuze kwima ngo niyazi muhango ngo abantu ngo inshuti ze ngo zanita ngo Robert ngari kuzireba nabi ngo kene mate ngiye je bintu sindi kubyumva bese Robert yatujyana abatwa cyahese je ubwawe waranyibwiriye ko baje hano usibye we nani tukabagira inama usibye nibyo Robert agira ikibazo iwe akamamagara akutse nawe rero ureka umbwize ukuri ntago numva ukuntu umuntu guhamagara udasavinga nta bigenze si nka Robert numvaga nta bintu bizira ajya mvugana we umva zaba amagara kandi nge ntanye neje umva ngukire pe aha nawe wakoze warangaye cyane binenge pe binenge ndabyumva urese ayo gutekereza gute kuzikenera ayo gutekereza gute kuzazikenera
mvureka ngize ukuri Robert yakweretse ko ari umugabo uri serious kugu save ngani imereze ntago jya bigo sibyo Game nu am tăiat fața, simplu că se vinde niște naiboi, sa nu am tăiat. Sa, sa. Sa, da, sa funge. Ce a zis amari zosii? Telefon number you found. Cano, jere mama gar. Armasi, ia vei jos de telefon. Jena jere o să mă umvise ariko aruno none ibintu ngiye sinzi kabisa ibaze nk'umwe nganye ankoresha mu nyungu zo gasanga bankati imyaka 7 ndafunzwe nzera amaherere ugasanga arimo arankoresha mu nyungu ze ibi bintu ngomba kubivamo arimo araniranya na turisi twibaniye neza turisi tumye ananyishyuza uburyo ari kunyishyuza amafaranga n'amafaranga ategeze mu 40 ingahe sindi kubyumva rwose Arunu man mfashe rwose Arunu ngiye ibi bintu koko ndabivamo gute ko ngomba kwimuganya ko ngiye nabivuyemo bikarangira fona yakuyeho ni compose umva Arunu sinzi rwose Imana imufashe amfate ndaza kuza kubimubwireka ngiye ko ndi kujya mu rugo se kuko ibi ndabirambiwe ngomba kumubwiza ukuri nkabivamo ntago nabivamo Kanti yende ndamuhamagara ariko ragira haramfata arabeshya kompa zayikuyeho oya ndabivamo makanire rwose mukatire kanjende muhamagare umva ndamubwiza ukuri neza kanjende mitete Nizere ko amafaranga yabonye rero. Buriya yahise yohereza nyine nirije ahita yohereza. Icumi ryanjye nizere yuko waribitse ubundi wicare hasi tubanda turya amafaranga izinjije. Cyati ngo ni ikigoryi nimba kitaramenya ko ari kiremba simbizi. Oh yava mu bujije reka turi by'amafaranga yabayaruhiye. Hari abantu bazi gushaka amafaranga hene bazi kuyarya. Reka rero tuyarye umva. Ariko burabona twatwita we. Ntahagaze ubwenge tuzi. Rwasanga yibeshya ko ari we wenyine dutete umutwe. Oh yarekana ninjije umva nzahaguma mpaka nge mpora niriza uko ndize yohereza amafaranga ubundi tuyaryurekane neza ndindagije na kibazo bangaba se oh ya niko mada Nagara kubwa mbere mutetse imitwe. Ibyo bavugaga byose nabyumvise. Byose. Wabyumvise ariko wabyumvishije amatwi gusa na telefone ufite. Hari record yawe se hari record yange ufite ukaba warandikodinze. Ku buryo abone igihamya cy'amezi ibyo navuze. Umva mada. Nimba wanabyumvishe koko icara hasi amafaranga y'umugabo wetu yasangire uri kumva naho ibyo ko wanyumvise byo nta kintu bimaze ntari ko adi hari nubwo yaza ukabimubwira arabizi neza kuri umugore winjije uraho ngaho uranyanga urafuha uraho ngaho nta kintu na kimwe rwose yarwara ntabwo yabyemera mbega umugore uncekeje icara hasi amafaranga yetu yasangire n'umugabo wawe wumva utuje ibyo bizashoboka ehe mwatekeye imitwe abagabo benshi ehe
ariko igisekeje mwayobeye kuri Robert sibyo murashe duhangane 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 ikise cyambere Robert afite inyota yo gushaka umwana uri kumva n'uyu mwana abareba hano ababona bimunejeje kukamureba uri kumverega nabyo ndabizi neza rero Robert kuba icyambere ryamenye na Claire arabyizeye neza jana kwijana kwa muteyinda naho ibyo kuzo kwiragira ngo ibiki ibiki reka reka icara hasi tuyasangire niko nkubwiye naho ibindurimo rwose ibi bintu nabifiringaga ijana kwijana sansa ribyo Zici se. Ne-a bucur nungana. Mucur wa ura aia bu mazemici. Nu ne-a bucur jani. Da utanje bute chimit kungana guciu. Ari cu cine giseche, ce giseche, ce rgo. Se mngara yobci. Ucon jenda hari. Ucirang umbar guani. Tahir. Ama franga mumba muzari. Hai yo muzabon. Da bi jenda gamogace. Ari cu ndaj, nu ne. Ndaj, nu carihem. Bakunzi ba filime nyarwanda umva ko warebye nyinshi iyiyo nagahebuzo amarira ya Lydia muramukazi wa Lydia ntamukunda arashaka kumwirukana byakomeye ntakazi ubu niwe mukobwa w'igitangaza nabone ubaho ntakazi fatwa ese uranyirukana nge hese sohoka Soka mvira murugo. Musaza wa Linda ariwe Felix we ntaga bishaka. Ari kwiya mu mugore we ari ku mugore ntabyumva. Cunga umunwa wawe. Ahubwo reka nkubwire. Listen to me carefully. I give you last warning. Ariko narumwe. Ako umva sinca kumva ngo nakwisa umugore wanje. Nkuziza amaraso yanjye. Ku rundi ruhande Bienfait ni umukongomani ufite amafaranga afite ibirombe muri Congo nukwirwa sambanya abakobwa none karabaye arashaka na Linda ariko ngo amugire umugore. So witonde. Ese arabigeraho? Zaina na Linda byo birarangira bite kadashaka yuko umwana we amwikoza kurikirana iyi filime iri guca kuri YouTube channel yitwa The Same Blood TV. Manuka gatoya urayitwibona kuko aka kanya tuvugana yahageze faranga. Okay. Nao kitaka neza kutafutia kusaisa. Hapana, siwezi fanya vile vitu. Sasa namulipa. Ndiyo, namulipa. Sasa nafanya kazi. Ametumika, naposha pata, naposha poke.